Umuhiga bose gukundana ko bisa iyo ukunze ugukunda. Njyewe nyabusa uwo nkunda, uwo mwoza ku mutima, mbwira nawe niba unkunda. Ko byabaye? Ntabwo uzi ibyambayeho. Wabaye iki se? Hano nkubwire, hano nkubwire. Uzi wa mukobwa utuye haruguru kwa Ntuza, ruguru yo kwa Korode, nta nyanze ushinyikazi ngira ngo umunshinyikira ubusa, narakaye. Ubu kunshinyikira ubusa, man, mve imbere, man. Ntabwo kugenda ikiwe nanagutina, ngiye nakubita. Ha, wambona uzongera. Nshaka utazandiza, umwe utazanyobya, akanzana mu rukundo akansiga. Niko shaka kuri kwirukanka ujya gukura inka mu mwobo, iyo nk'iri hita. Iki gihugu kihari cyayakaye uko uwo ntugeraho kirakwica. Kize nta gusura, mfite urukumbuzi, nakumenye uko wamenye, ubonye numva ngushimye, ubwiye numva. Ko abantu bose banyuze hano wabahabuye, wabaye iki? Ndashaka ko ngira inama, man. Inama yihe? Suzi wa mukobwa utuye haruguru yo kwa Korode? Eh. Yanyanze, man. Ndashaka ko ngira inama rero y'ukuntu nakongera gukundana nawe, kuko ndi kumva sinzi ukuntu meze muri njyewe. Yapfuye ni afande. Yego. Tujye kumusaba. Bijengereje, bijengereje ikaba bigize nabi, cyangwa tujye kumushima. Tugiye kumusaba akamutwima twataha, tugiye kumushimuta akadufata nabwo twataha urusororo.